CTV ubuzima butoshye. Mwebwe mwese abo dukunze guhurira kuri iyi YouTube channel ubuzima butoshye, tukaba tunejejwe cyane no kubasuhuza kandi tubifuriza ubuzima bwiza, ndetse tubahaye ikaze kuri YouTube channel ubuzima butoshye. Tuje rero kugira ngo dukomeze tuganire ku birebana n'ubuzima bwacu, uko twabufata neza, uko twagira amagara mazima, ibyo twakora kugira ngo tugire ubuzima bwiza, cyangwa se mu yandi magambo ubuzima butoshye. Ndagira ngo rero tuganire ku kintu dukunda kuvugaho cyane, ikintu cyitwa kanseri. Kandi kanseri muzi neza ko ni imwe mu ndwara ziyogoje isi, ni imwe mu ndwara eshanu z'ibikatu ziyogoje isi kugeza uyu munsi wa none. Isi yashobewe, yabuze uko yabigenza, kuko nta muti, nta rukingo. Mu yandi magambo, ubwo ya mvugo ngo kwirinda biruta kwivuza, ubwo abantu bamaze kubisobanukirwa nibwo babiha agaciro. Ndagira ngo rero tugaruke kuri kanseri, ariko noneho tutareba muri rusange, ahubwo turagira ngo tuvuge ku birebana na kanseri y'amabere. Nayo si ubwa mbere twayivugaho, ariko ndagira ngo tuvugeho wenda iki kintu cy'uko inkumi n'abagore muri rusange bagomba cyangwa se bakwiye mu by'ukuri kumva ko bakwiriye kwirinda kanseri y'amabere, bakoresheje ahanini kureka inyama ndetse n'ibindi bintu byose bikomoka ku nyamaswa. Bitewe n'uko buriya nk'abaryi b'inyama wenda tubahayeho icyitegererezo, nk'abaryi b'inyama nibura garama ijana z'inyama iyo ziriye haba harimo 20% by'imbuto za kanseri y'amabere. Ubwo ku baryi b'inyama rero mwumva ko mukwiriye kurya muri menge. N'ibindi bintu byose, iyo bavuze inyama muri makeya, nta nubwo baba bavuze inyama izingizi wenda z'ihene, z'inka, z'intama, z'inkoko, z'ingurube, izo zonyine gusa, ahubwo n'amafi nayo ubwayo ni inyama. Kuko nk'uko tubisoma mu byanditswe byera, ni mu rwa mbere rw'Abakorinto, ku bakunda gusoma Bibiliya muzasoma rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 15 umurongo wa 39 haravuga ngo inyama zose si zimwe, ahubwo iz'abantu ziri ukwazo, n'iz'inyamaswa ziri ukwazo, n'iz'ibisiga ziri ukwazo, n'iz'ifi ziri ukwazo. Ubwo mu yandi magambo batweretse ko hariho inyama z'abantu, inyama z'inyamaswa, inyama z'ibisiga, n'inyama z'ifi. Zose rero ni inyama, ntuzarya ifi ngo wibwire ngo nturi kurya inyama, cyangwa ngo wibwire ngo wenda izibiguruka zo wazirya ntizikugiteze akaga. Inyama zose zizana akaga mu rwego rwazo. Tuzagenda tubahugura akaga ka buri bwoko bw'inyama, ubwo tuzabibonaho mu gihe cyabyo. Noneho turagira ngo tubabwire ko nk'uwitwa Armstrong ndetse na Dole mu mwaka w'1975 nibwo bavumbuye ibyo bintu, bakoreye ubushakashatsi ku Bayapani bimukiye muri Amerika, maze noneho bareka ibyo kurya byabo bya kavukire byari bishingiye kuri soya n'ibiyikomokaho, maze noneho bishora mu kurya inyama ndetse n'urugimbu rwazo n'ibindi byo kurya byose bikunda kuribwa mu bihugu by'uburengerazuba, ibyo bita les pays occidentaux. Ubwo rero imirire yo mu bihugu by'uburengerazuba ubwo niyo bibanzeho. Noneho rero bareka imirire yabo ya gakondo yo muri Aziya cyangwa se mu Buyapani mu yandi magambo. Bapfushije abantu benshi mu buryo bugaragara, cyane cyane abari bishwe na kanseri y'amabere. Ubwo ni ukuvuga ab'igitsina gore bapfaga, ab'inkumi ndetse n'abagore bapfaga, abenshi muri bo nababaga bishwe na kanseri y'amabere. Rero ubwo umubiri wabo wagiye wimenyereza nibura gake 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 kugeza igihe umenyereye iriya mirire yo muri Amerika yo ku mugabane wa Amerika, ariko mwumva ko bibutse ibitereko bashishe. Mu by'ukuri ubwo ngubwo ni ukuvuga mu yandi magambo bari bahuye n'ikibazo gikomeye cyane cy'icyorezo, ariko bo bikururiye, kuko ntabwo ari ikirere cyabibakururiye, si imiterere y'isi yabibakururiye, si ikindi kintu cyabibakururiye, ahubwo ni bo ubwabo bitewe n'imirire yabo, kureka imirire ya gakondo myiza bakajya ku mirire batamenyereye, ariko ibakururira kaga bakareka ya mirire myiza yabazaniraga ubuzima bwiza. Mu yandi magambo, nk'iyo ukunze gukoresha soya, nayo tuzabibabwiraho ubwayo, ivamo nk'amata, niyo ya mbere ku isi mu birebana n'intungamubiri cyangwa se n'inyubakamubiri, proteine ndetse n'ibindi byinshi cyane nk'imyunyungugu. Soya ni ibikungahaye cyane, amata yayo rero niyo mata ya mbere ku isi ushobora kunywa wizeye neza ko nta ngaruka n'imwe azakugiraho. Ubwo rero abakunda kuyakoresha babigiriye neza, ariko abakunda gukoresha nk'amata y'inka babigirira nabi cyane,
kuko ashobora kubakuririra indwara nyinshi harimo za infection zo mu maraso harimo n'ibinzini indwara nyinshi cyane nka kanseri nyine y'amoko atandukanye. Tubwo rero soya ivamo na tofu bamwe bitanwe ni inyama za soya ariko si inyama za soya ahubwo izina ryayo ni tofu. Nibindi wenda tuzagenda tubiganiraho ariko nicyo nagiraga ngo mbabwire umuntu abakebure hakiri kare noneho mujye mumenya uko mukwiriye kwitwara. Rero tubasezeho kandi dukomeje kubaha ikaze kuri icano yacu ku buzima butoshye. Ikaze rero mujye mukomeza kuyigumaho dukomeza twungurane inama nziza cyane zishobora gutuma tugira ubuzima bwiza tugira ubuzima butoshye. Ubwo twe mwese twababwira tuti kumana. Uzaza ryari su kwima kwimi ngoma we ingoma ingoma maho abera abera baruke uzaza ryari Uzaza
TV ubuzima butoshye.